Iyo nsanze ari amazi. Iyo ndemuka nsanzemo inzoga. Ubwenge bwari bwiza we, iyo butaza kumenywa na bose. Kamita nyisohora nyijyana ahandi. Njya kuyihisha. Aro ni Jimizo Pakazizi Kaboroza muvugana. Umeze ute se Karekezi we? Akoze sha ko mfite akagwa hano nahishije, karacyari umushyuhire ariko kararyoshye, karamirika, wumve ko kamirika. Waje nkagusomyaho mwa, kameze neza rwose, nkataruye mu kanya, karacyashyushye mbese. Ngwino musomye pe, kameze neza. Nzoga uvura uko uvuga, izo wenze ziriye. Ariko se Manuel, ya nzoga yaguhamagaye ngo yataruye, yakubwira ngo ngwino musomye, waje kujyayo cyangwa waje kubireka sha? Dore ko no muri iyi minsi banavuze ngo ntabwo zujuje ubuziranenge. He, waje kujyayo cyangwa he? Ariko nyine ni byiza kuba utanagiyeyo sha, byari kuzasoza mwana binakwangije. Niyo mpamvu njye ntabwo nza urwagwa, sinzongera kurukumbura mu gihe barwenze nta buziranenge sha, ntabwo nzongera. Ntabwo nzongera njyewe. Cyagiye se wambwiye ngo ngwino tujyane kwa Gakuba ngo tujye kunywa, hari ubwo nigeze nkwemerera? None se wakabimenye. Ntuzajyayo, uzicikeho, uzicikeho ziriya nzoga nta buziranenge zifite. Sawa, reka mbe nkuretse mbanze baje kunyishyuza amafaranga y'umutekano. Sawa, bye. Afande, njye amafaranga y'umutekano yose narayishyuye, n'ay'ukwezi gushize yose narayishyuye. Ariko Kaboro nako Kaboroza, ninde ukwishije ay'umutekano? Ikintu ngeneye inzoga uri gutumiriza abantu ngo baze banywe. Afande, ndavuga kwa Manuel niho ziri, kandi no muri iyi minsi numva bavuga ngo yarimutse, niwe nta nubwo mazi, ntabwo nari nagerayo. Ariko Kaboro, ushatse kuvuga yuko njye nshobora kwitiranya igitiyo kinini ndetse n'ikiyiko? Ngo wahaguruka tujye mu nzu nirebere. Afande, rwose ngwino wirebere, nta kintu mfitemo pe, ni ukuri ntacyo. Aha, Kaboro, ushatse kuvuga yuko hano mu nzu nta kintu kirimo? Bana, ndakaze mare zishire mu gihugu nk'uko mubishaka, nk'umuntu utazongera kuzima, ariko nta kintu mfitemo rwose cyo kunywa cy'urwagwa. Nari ndi kumva kwa Manuel niho zari ziri, bari kumbwira ngo niho ziri. Kaboro, ni uko nsanze ari amazi. Iyo ndemuka nsanzemo inzoga. Ariko se amakuru nahawe ni ibihuha? Afande, barabeshya, abantu barateranya, bagira ngo njye kurya ibigo nako ngo njye muri kasho, kandi barabeshya abantu b'inaha barabeshya. Nta nubwo nzi kwenga urwagwa, nta nubwo nzi ukuntu babikatakata. Sawa, buretse. Sawa. Ubwenge bwari bwiza we, iyo butaza kumenywa na bose. Arayibuze mu nzu. Yaba we, ngira amahirwe, ngira amahirwe, ngira amahirwe. Ta kamita nyisohora nyijyana ahandi. Kuyihisha. Iyo yose inzoga, iyi si inzoga.